Ibihe byiza kuri mwe nshuti z'akadasohoka za Imbaduko TV, tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi, aho tubacira imigani ibahugura ikanabasusurutsa. Ni imigani ivuga ku nyamaswa zo mu ishyamba, izo mu ngo, inyoni zo mu kirere ndetse n'ivuga ku bantu. Njye ndi inkomarume yanyu, ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Reka nze mbacire umugani, mbabambuze umugani, n'uzava ikamugani azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwarurira, uruvu ruravugiriza, agaca karacuranga, nyiramusambi isabagira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma. Kera habayeho. Mwigire hino rero mbacire umugani wa Nshingamihunda. Umugabo Nshingamihunda yashatse umugore, babyarana umukobwa bamwita Masare. Umugore arapfa, Nshingamihunda ashaka undi babyarana umukobwa. Masare akaruta uwo mukobwa cyane, mukase yiyemeza kumwica, agurira abatwa baramujyana. Umugabo yari afashe igihe ibwami. Mwene se aje abuze Masare arabikeka, agenda yirukanka akurikira abatwa amuhamagara. Bagera mu ishyamba bamushyira mu rutare. Mwene se arabibona aho yihishe, akajya atuma abahisi n'abagenzi kuri se. Bukeye Nshingamihunda avuye ibwami arahanyura arabyumva, azana abana abahisha mu nzu yo mu gikari. Masare amaze gukira, se yengesha inzoga atumira imiryango, abatekerereza ubugome bw'umugore we bamutemera aho ngaho. Habayeho umugabo akitwa Nshingamihunda, ashaka umugore, ashatse umugore, umugore aza gupfa amusigira umwana w'umukobwa, umugabo ashaka undi mugore. Ashatse undi mugore arongera babyarana umwana w'umukobwa, arabarera barakura bose. Bamaze gukura, umugore akajya abaza abantu ati: "Mwa bagabo mwe, uko muri aha, umukobwa mwiza ni uwuhe?" Abagabo bakavuga bati: "Umukobwa mwiza ni uwo w'imfubyi." Ati: "Ese uko mubona uzatanga undi gusabwa ni uwuhe?" Bati: "Uzatanga undi kurongorwa ni uwo w'imfubyi." Noneho umugore akagira ishyari ati: "Kubona rwose umwana w'imfubyi, umwana wanjye akaba afite nyina, agatanga uwanjye kurongorwa, ntibishoboka." Akongera mu gitondo akabajyana mu kindi giterane cy'abantu, akababaza ati: "Umwana uzatanga undi kurongorwa ni uwuhe muri aba bakobwa?" Bati: "Uzatanga undi kurongorwa ni uwo w'imfubyi." Umugore agira ishyari. Mu gitondo ashaka kujya kwica uwo mukobwa kugira ngo ahamane uwe gusa. Aragenda abatuma ahantu. Uwo nguwo ashaka kwica amutuma hafi, uwe amutuma kure. Ati: "Umwana utanga undi kuza ndamuha umukane wa se yambare." Undi ati: "Nibyo." Uwo mukobwa yitwaga Masare. Arandurutse, Masare aragenda. Ageze aho ngaho nyine bamutumye, ahindukira vuba atanga wa wundi we. Amaze kuhagera ati: "Nuko mwana wanjye." Agurira abatwa bamushyira mu giseke, barapfundikira bajya kumuroha mu ruzi. Noneho bagiye kumuroha mu ruzi, wa wundi nawe aba arahageze. Ahageze abaza nyina ati: "Mbe mama?" Undi ati: "Ko ndeba bariya batwa bikoreye, Masare yagiye hehe?" Ati: "Masare ntabwo araza." Ati: "Mama." Undi ati: "Atoya yaje, abatwa baramwikoreye." Undi ati: "Ntabwo araza. Bamuhaye ibiryo arabyanga, bamuhaye amata arayanga, ati: 'Ntacyo nywa rwose ntabonye Masare.'" Nuko umukobwa arirukanka asubira inyuma ati: "Mbe Masare, mbe Masare, uri hehe nkaza, uri hehe nkaza?" Ati: "Erega isubirireyo, nyoko na nyogosenge bangiriye akanama ko kunjyana mu rutare rwa Manyinya na Magana, iyo abagome bajya ntibagaruke. Genda ukobwe ndakuruta. Erega nokabura ibyo nkobwa byo kameneka ibango, uri hehe nkaza, uri hehe nkaza?" Ubwo baragiye, abatwa baramwikoreye jugujugu jugujugu jugu, bigiye hirya mu ishyamba. Ati: "Mbe Masare, mbe Masare, mbe Masare, uri hehe nkaza?" Undi. Ati: "Rega isubirireyo, nyoko na nyogosenge bangiriye akanama ko kunjyana mu rutare rwa Manyinya na Magana, iyo abagome bajya ntibagaruke. Genda ukobwe ndakuruta." Ati: "Rega ntukabure ibyo nkobwa byo kameneka ibango, uri hehe nkaza, uri hehe nkaza?" Ubwo baragenda, barakomeza baragenda, bigiye hirya. Ati: "Mbe Masare, mbe Masare, uri hehe nkaza?" Ati: "Rega isubirireyo, nyoko na nyogosenge bangiriye akanama ko kunjyana mu rutare rwa Manyinya na Magana, iyo abagome bajya ntibagaruke. Genda ukobwe ndakuruta." Abatwa batari ku uwo muntu uhamagara Masare ni uwa hehe? Abandi bati: "Ni inyoni zo mu ishyamba. Murumva inyoni zo mu ishyamba, mugende mwamagana ngo ni umuntu uhamagara." Bati: "Hugi twigendere." Baragenda, baragenda, bigiye hirya. Ati: "Mbe Masare, mbe Masare, uri hehe nkaza, uri hehe nkaza?" Ati: "Rega isubirireyo, nyoko na nyogosenge bangiriye akanama ko kunjyana mu rutare rwa Manyinya na Magana, iyo abagome bajya ntibagaruke. Genda ukobwe ndakuruta." Ati: "Rega ntukabure ibyo nkobwa byo kameneka ibango, uri hehe nkaza?" Baragenda, abatwa bageze kuri rwa rutare, urutare umukobwa bamucengezamo. Bamaze kumushyiramo, umukobwa nawe wa wundi mwene se ajya ku gihuru iruhande rwe, ntibamubona. Bamaze kumucengezamo baragenda. Nshingamihunda akaba yaragiye ahantu bita ibwami guhakwa, uwo ni se w'uwo mukobwa. Noneho hakaza abatabazi rero bavuye ibwami, bavuye guhakwa. Wa mukobwa uri mu gihuru yabona abatabazi bavuye guhakwa, ati: "Yemwe mwa batabazi mwe, mwogatabara kera keza mwe, nta Nshingamihunda mwabonye, umugabo ukenyeye uruhu rw'imondo mu nda nini, yiteye n'urundi mu bitugu?" Abandi batari ku uwo muntu uvuga Nshingamihunda ko tumusize ibwami, aha yahaje ati? Ubwo bumva Nshingamihunda bakigendera. Akongera akabona abandi, ati: "Yemwe mwa batabazi mwe, mwogatabara kera keza mwe, nta Nshingamihunda mwabonye, umugabo ukenyeye uruhu rw'imondo mu nda nini, yiteye n'urundi mu bitugu?" Bakigendera. Hakongera hakaza abandi, ati: "Yemwe mwa batabazi mwe, mwogatabara kera keza mwe, nta Nshingamihunda mwabonye, umugabo ukenyeye uruhu rw'imondo mu nda nini, yiteye n'urundi mu bitugu?" Ubwo Nshingamihunda igihe cye cyo kujya ibwami nyine kiba kirageze. Ubwo araza n'abandi n'inka bamuhaye nyine kuko yahatswe neza. Araza, ageze mu nzira hafi y'aho wa mukobwa ari mu gihuru, uwo mukobwa ati: "Yemwe mwa batabazi mwe, mwogatabara kera keza mwe, nta Nshingamihunda mwamboneye, umugabo wambaye uruhu rw'imondo mu nda nini, yiteye n'urundi mu bitugu?" Nshingamihunda ati: "Nimuhagarare numve icyo kintu." Abandi bati: "Ni inyoni zo mu ishyamba." Nshingamihunda atoya arumva. Umukobwa ati: "Yemwe mwa batabazi mwe, mwogatabara kera keza mwe, nta Nshingamihunda mwabonye, umugabo ukenyeye uruhu rw'imondo mu nda nini, yiteye n'urundi mu bitugu?" Ubwo Nshingamihunda arahagarara, arumva, arareba, ati: "Nimuhoge imanuke njye kuri ruriya ruhande rw'uruzi, ndebe rwose icyo kintu kimpamagara." Umukobwa kugira ngo nyine se yumve ko ari we, ati: "Yemwe mwa batabazi mwe, mwogatabara kera keza mwe, nta Nshingamihunda mwabonye, umugabo ukenyeye uruhu rw'imondo mu nda nini, yiteye n'urundi mu bitugu?" Nshingamihunda atee. Umukobwa avamo, ava nyine muri cya gihuru, araza bararamukanya. Ati: "Ese waje aha ute?" Aramutekerereza ukuntu umugore we nyina yashyize Masare mu giseke akajya kumujugunya, nawe akava mu rugo akaza. Ati: "Ese Masare ari he?" Undi atari mu rutare hariya. Aragenda amukuramo, aramujyana n'iwe mu rugo. Ahageze hakaba hari inzu yari yarubatse ku karubanda. Noneho abwira umugore ati: "Wa mugore we, navuye ibwami, ariko bandaguriye ko ntazasangira nawe ibiryo. Abapfumu nagiyeho bambwiye ko nzajya njya kurira muri iriya nzu yanjye yo ku karubanda, ntazajya nsangira nawe ibiryo, amazi nkaba ariho nyanywera, akaba rwose ariho niyuhagirira." Umugore ati: "Nibyo." Ati: "Se abana banjye bagiye hehe?" Ati: "Abana bararagiye, ntabwo nzi ahantu bagiye, bigize ibirara, ntabwo nzi iyo baba." Se ati: "Nibyo." Aramwihorera. Nuko mu gitondo umugore agateka ibiryo, umugabo akagenda akajyamo akarira muri iyo nzu. Yamara kurya agaha ba bakobwa be bakarya. Urubavu rumwe rwari rwaraboze ararwoza, ararwomora, umukobwa arakira. Bimaze igihe kirekire umukobwa arakira. Amaze gukira, nuko se aravuga atumva: "Rero wa mugore we." Undi ati: "Ndashaka ko unyengera inzoga, wamara kuzenga tugakora umunsi mukuru ko navuye ibwami neza, nkabashimira, maze iminsi ndatanga inzoga." Umugore yenga inzoga azishyiraho, inzoga zirashya. Zimaze gushya ahamagara umuryango wabo, umuryango we n'abasaza b'uwo mugore baraza. Bahageze inzoga baraterura bashyira aho ngaho. Umugabo aragenda azana ba bakobwa ati: "Wa mugore we." Undi ati: "Ko wampemukiye ukanyicira abana ubugingo bwabo butageze, wabiciye iki? Ngaho mbwira, dore abana banjye ngaba hano baraje, nabakuye mu rutare." Nuko nta kindi rero baciye uwo mugore, bamushyize ku karubanda baramutemye. Si jye wahera, hahera umugani.